Yeah. Reka twikomereze, mwihangane gasore, nyuma gato cyane cyane kandi, yeah. Mwihangane, umusanzwe mwihangane. Sen de Antakya'dan o kadar yol geldin. Kafe Naza ku ruhande, umusore yerekeje umukobwa, ntabwo yizeye hano. Muraho, muraho. değil mi? Ese komeze nk'utananiwe? Sen de iyi görünüyorsun. Ah, nawe urasa nkaho utananiwe. Tamam. Njye ntabwo ngeranirwa hano. Cennet köşe. Wageze ngo mu rugo se ni kuri doni hariya. Şurası. Buriya ureba ni ubwanjye, buriya ni ubusitani bwanjye. Şirinmiş. Ah, kuri agatangaza niwe wabikoze cyane. Gel. Yewe gapyuri, aha ngo yazanye udupusi two kurya tw'agapusi. Ya, ni agapusi. Umukobwa afite umutima mwiza, afite umutima wa kimuntu. Ya, ibaza nabo rero. Görüşürüz. Tuzasubire rero, bye. Ver. Hasi nta no kunsezera, kuramo ibiganza byanjye. Bye rero. Her şey için teşekkür. Nshaka ngo ushimire uyu munsi witwaye neza. Geç. Ntari bimana, turi kumwe, twabaye iji, babaye inshuti, turi kumwe. Narebi umusore yabonye umukobwa ku ruhande, umukobwa nareba iryiwe. Ya, ibaza nawe rero kuri kino, rebe birahe rero. Ya, ni Firiti, abashonje bari kumva ibindi, yitwa Firiti. Sasa gutaha mu rugo, do wasake yamutse iramuye. Ne mi ya? Haze wasake nayo yagiye yangana umuntu batarabona amafaranga, izaza umukupire kabuze udufaranga two kwishyura umuriro, karaza kagatekinika kakiyaranja, gusa ibintu wapi, biba byanze. Iyo byanze biba byanze. Yeah. Iyo ibintu byanze biba byanze. Hemen kesin elektrik. Seka kanyina no kurinda basi ho gato bagahita bankupira umuriro, ngo karacana busha, ni agapfubyi, ni amafaranga, ni kanye n'inyatijabo bakise Aisha. Ni agakobwa ndetse ni keza, kobwa ni mwiza, mister afunga amabanga atanyinjirana. Yeah. Kobwa abayeho mu buzima bubi, ni ugushaka udufaranga, udusene. Dore ibigata agiye kuryama amashinge, dore ifunguro rya kumugoroba. Hari abantu baba bifitiye ibibazo, ukabona umuntu naseka ngo ukora urakaye, urifitiye ibibazo byinshi kuri we, ukaza umuzana ibintu by'imishinyiko. Hari abadaseka, hari abantu baba barariwe, ugasanga umuntu naseka yibana n'uburibwe. Ikigati kiraneze kweli, akimirisha amazi, ni ikigati. Yeah. Ibaze nawe rero kurikira, rebe. Yeah. Bakise The One, niko tureba. Amasaha yemeje kwisunika. Ferit. Ntibwatinzwe mu Rwanda, arahamagara Firiti. Urakoze cyane, hano Firiti namusanga. Firiti, urahamagara Firiti. Abi. Muvandi mukuru wanjye. Sal. Yahawe ikiraka cyo kujya kumushaka, dore nka Imana umeze ute man? Azade Sultan yine yapmış yapacağını. Ndabizi, akazi wagahawe na Ringore. Bak şu laflara bak. Cyane mwana, yambwiye ngo nagutaye muri nacyo uyu muvandimwe man, nacyo uyu muvandimwe nagutaha. Kuva mu gitondo ubusubuye bamubuze ijambo indana muzana mu gahoteli ari kubamo, uri hakuno isinane. Hoş bulduk. Injiramo indani, wawe ikaze man, wakoze cyane. Yolu boşuna geldin. Bir süre dönmeyeceğim Antakya'ya. Shabani, buri hakuno kugira ngo nsubire muri Antakiya, naho nasubira ntabwo mfite gahunda yo kugira ngo nsubireyo. Herhalde. Manyak. Semani, wirengagije ibya mariage man. Manyak mısın? Wabaye inagasi gute, wabaye ikinagasi gute? Oh. Uri kumwana guteza neza man. Abi. Urabona iminsi 2 ngo ukore mariage, uyu munsi uravamo hasigara iminsi igera kuri 2 muvani. Benim kararım kesin. Shabani, nafashe umwanzuro mani, nagomba gusezerana n'ahandi. Ya. Ntabwo ngomba gukora mariage n'ahandi, karabaye. Ne diyorsun lan sen? Uri gukina man, ntabwo ugomba gukora mariage. Tavrın ne? Ha? Wabuze ubwenge. Senin tavrın ne? Söyle bakayım. Mariage yawe uyu munsi uravamo habura iminsi 2 ngo ibe. Başım çatlıyor. Bu Mani, ubona mfite umutwe, singira ngo tubigane, sinshaka kubona nakubwira imana. Değil mi? Bwira man. Ben Azade Sultan'ı Uri murumuna wanjye. daha önce böyle görmedim. Ibaze muri make nawe ingore aramutse abyumvishe ukuntu byagenda. Babamla da kapıştı. Urabizi, bene data basanzwe bakimburana. Bence sen uzak. Ibaze amahano waba ukoze, ntare y'ingore wamukira mama wabo. Alo. Bamwita ntare y'ingore. Ferit, bana bak. Oğlum, annem diyorum, annem. Azade Sultan. Uribwira mama atasara man, mama yahita amahembe. Artık olmaz diyorum. Mariage ntabwo igomba kuba nyina ahandi man, uri gukina man. Halini kuruyor. Urabizi, uriya mugore mama aramukunda cyane, uriya mukobwa ahandi mama aramukunda cyane ku rwego rwo gusara. Anladın mı? Uramutse utabanye nawe Yıllardır. Nawe ni mukobwa yazemera kwinjira muri iyo nyubako. Çiçek var ya, onu 6 ay öncesinden seçti. Yani siz saçma sapan kavga ettiniz diye ne Yıllardır. Ntabwo byashoboka. Ulan sizin Nawe ni mukobwa wazigira yinjira mu rugo hariya, ntabwo bishoboka. Çiçek var ya, onu 6 ay öncesinden seçti. Yani siz saçma sapan kavga ettiniz diye Uri gukina ariko man. Düğün mü? Ntabwo nabyizera. Yeah. Abi. Ne lan? Muvandimwe, tuza. Abi. Nyuma witonze. Kırmayayım seni diyorum. Yüzüm Ntabwo diyorum. nshobora kubana n'ahandi. Diyorum ama üst Ntabwo bishoboka. Gelme be. Kandi wimatiriza, ntabwo ushobora kuba byaba. Artık et. Man, uri gukina ariko. Ne oğlum, ne alıp veremedin ne? Ese man, iyi myitwarire uri kwitwara, iyihe myitwarire, man? Tatlı sana. Byageze bite? Cyangwa umukobwa yaguciye inyuma, man? Haryo ushobora kuba cyatuma umuntu afata umwanzuro yihuse, umukobwa cyangwa yaguciye inyuma. Arangije Firiti mbwira, arahindukira, cyangwa umukobwa yaguciye inyuma, karabaye sinzi. Ferit. Firiti mbwira, Firiti, umusore bamwise Firiti, yeah. Byagenze bite? Yapma. Ntumbwire, man. Ferit yapmaz. Ntumbwire ko uriya mukobwa yabikora, umukobwa w'intwari gute yabikora? Saçma sapan konuşma. Ntuvuge ubugoryi, man. Handi ntabwo yabikora, Handi yaguciye inyuma. Hande aldattı. Handi yaguciye inyuma, mbwira, oya cyangwa yego, oya. Oğlum yapmaz, siz Ndabizi, biliyorsunuz. ntabwo Handi yabikora. Ferit. Mwarakuranye, Firiti. Gördüm. Namubonye. Nasıl? Ntabwo nabibwiye, ahubwo namubonye, Firiti, karabaye. Gözümle gördüm. Namubonesheje amaso yanjye. Aldattı beni. Arimo kunca inyuma, namubonye, namubonesheje amaso yanjye, byabereye imbere y'amaso yanjye. Abi ben. Ha? Mvane. Ne yapayım ben şimdi? None ari gukora iki, man? None mbane nawe, man? Gidip evleneyim mi anne? None ngo nimariye n'umukobwa nk'uriya uca inyuma, man, bishoboka bite? Mbese bite? Kurikina rebe. Sen- Nkoze iki? Böyle ayakta durduğumu. Ni gute nashobora guhagarara ku birenge byanjye? Darbe aldım. Ntabwo meze neza, muvandimwe, ntabwo meze neza, nuko ndi kurenzaho ngaseka, naho nimeze neza, ntabwo nashobora guhagarara ku birenge byanjye. Sinani yarabyumvishe, petit frère ntameze neza, amuhumurize, nicyo umuvandimwe amara, umuvandimwe kuba hafi ngoma kuba humura, muvandimwe, nta mpamvu yo guhangayika. Abin yanında da. Muvandimwe, ndi hafi yawe, humura. Ni mukuru we, ni Sinani. Meze bite? Kugira rebe, yeah, byose biragenda neza, ntibwatinze tubura kuri ntare y'ingore. Yatmayacak Ese ntare y'ingore mısın artık? Ese nta no kuryama? Ni nyina wa Firiti. Bak mühim tabii. Keşke senin kadar gamsız olabilseydim. Ese uribyo ngingira kugira ngo nitware nk'abo? Ntacyo bikubwiye, umwana ntabwo ahari, kandi afite mariage iminsi 2 igera kuri 2. Uyu munsi uravamo habura iminsi igera kuri 2 ku mwana kuri mariage, none uriryamye. Zade. Tuzi nicyo kibazo ufite, mbwira. Uyuyamıyorsun. Ntare y'ingore mukundwa, mbwira. Sasa ntare y'ingore arahindukira. Adnan, Umwana wacu babalık Adnan, olduğun oğullarımızdan bahsediyor. wowe uriryamiye, wagira ngo ntabwo urisi. Yakında yuva kuruyor. Hani Firiti agiye kuba yagira mariage. Ne? None ari hehe? Ferit ortada yok. Firiti yagiye, ntabwo tuzahari. Duna ve Firiti minle yuva naza gufata umwanzuro agomba kuhagira mbere ko mariage iba. babası değil. Rero ibyo ngibyo ku mwana abanza aruhuke. Benden icazet alacak. Kuracağı Umwana kugenda atansabye uburenganzira, akagenda ntazo aherereye. Konakta. Urumva natuza nkaryama? Ntabwo bishoboka. Aha, none bigenze ni kaprisleriyle başkalarının hayatına yazık edemez. Hande'ninkine de edemez. Sinzi ukuntu ari kwitwara kuri uriya mukobwa ufite umutima w'ikimuntu Handi. Baramuvuganira Handi, ntibazi ko sasa Firiti yamwiboneshije amaso yiwe. Yazık et. Firiti umwe yamwiboneye. Geçtiğini biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. Hiç kimse vazgeçilmez değildir Azade. Hiç Ibyabaye ntabwo ari ibintu birenze ku buryo byatuma utaryama. seviyor. Ama senin Hande'ye Ahandi mukunda, ndamukunda pe. oğlundan Ni umwana mwiza. bile fazla bağlılığını ben Ariko sinibwira ukuntu yaguhangayikisha kuba yatandukanye n'umuhungu wawe, bir türlü anlayamıyorum. kuba bashwanye bikaba byatuma utaryama. Hande Uzi ko wagira ngo ukunda Handi kurusha uko ukunda umwana wawe. sevdiği adamdan fazla Erega Handi ni umukobwa ufite umutima ukomeye. güçlü bir kadın. Ntabwo rero yareka urukundo rwo kuno umuhungu wanjye, rero niyo mpamvu Handi mukunda. Handi uriya mukobwa, iyi famille iramukunda cyane. Kendime benzedim. Kandi ndabizi Handi ameze nkanjye, nawe ameze nkanjye, afite umutima ukomeye nk'uwanjye. Bizi düşün. Kaç kere Tekereza ku myaka yacu ya kera, benim yerimde ibibazo tugirana. bu yuva çoktan yıkılmıştı. Ibaze iyo aza kuba atari umugore ufite umutima ukomeye nk'uwanjye. Benden vazgeçtin mi? Mba narakuretse. Geç. Sibyo, urabizi rero Handi afite umutima ukomeye nk'uwanjye. Biri işte. Handi rero ameze nkanjye, niyo mpamvu. Olmak mutluluk getiriyor mu? Yeah. Ese koko burya kwihanganisha gutuma umuntu yishima? Asa nkaho nabaye. Sen mutsuz musun? Bigaragara rero no kutishimye, ameze nkaho n'abafitanye udukimbirane, utwo dukimbirane muri famille tujya tuburamo. Olsun düşündün mü? Nk'uko ubitekereza. İstediklerini, çocuklarını. Ben doğdukları günden beri onları düşünüyorum. Sen kendinden başka hiçbir şey düşünmezsin. Ntabwo ujya utekereza ku bandi, nzi ko witekerezaho gusa. Neymiş, kimmiş? Kimmiş oğlum, neyin nesiymiş, bir söyle Ese mwana, mbwira mwana. bakayım. Uriya mukobwa ntabwo nabyizera, tuza kuri hano kuri Sinani Abi boş ndetse ver. na Ferit. Ferit, ne demek boş ver oğlum? None man, He? urabigenza ute? Demek boş ver. Byibagirwe man, reka umukobwa. Olmayacak mı? Ya bu None umukobwa urumva turamanika gutyo mani nanjye nutumuhaye. işte tek suçlu Hande mi? Najya mbega Handi, byose ni amakosa ya Handi. Bu mesele benimle onlar arasında. Kimsenin karışmasını istemiyorum. Ntabwo nshaka kwiba mu buzima bw'umuntu uwo ari wese, nanjye nagira ngo nubake n'ahandi nta kindi kibazo kibaye gusa. Ariko mariage, kubabwira ngo mariage yahagaze. Ben senin abinim. Menya ko uri umuvandimwe wawe, ndi umuvandimwe wawe, ndi amaraso yawe. Gerekirse onları rezil ederim. Antakya'da insan içine çıkamazlar. Anladın? İnsan içine çıkamaz. Fata umwanzuro dutare mani muri ramani. Rezil etmek Babwire ukuri. olmaz. Tuza mani, hari ibyo ndi gupanga, hari ibyo ndi gupanga ko nakora mbere yuko nawe muhira. O da yakışmaz. Doğru. Shaka numva kwihangana nanjye byanze kweri. Hande Uriya mukobwa twizeraga mani. gün hazırlığına devam ediyor. Kafayı Ntabwo nizera mani iyi mariage. yiyeceğim. Ndumva agiye gusara mani, mariage irapfuye mani ku munota wa nyuma. Suçlu Habura iminsi igera kuri 2. Makosa ya kiriya gikobwa. Ubundi kino gikobwa yari ari kumwe nande? Ubundi yari kumwe nande? Nandi byihorere. Ibaza amubwiye ngo ni inshuti ye magara. Kadının hiçbir şeyden haberi yok. Ne diyorsun sen? Abakobwa bari kwitwara nkaho nta cyabaye. hayatımızı. Ha? Çocukluğumdan beri o işlemedi mi Hande'yi bana? Aşık olacağın kız bu demedi mi? Igihano ni ugomba kuyabonesha amaso yiwe akabona ko ndi mu rukundo n'undi. Çok seviyordunuz birbirinizi. Ne oldu? O ayırmadı mı seni? Leman'la evleneceksin demedi mi? Oğlum tamam. Yani Mwana tuza. dedi. Dedi. Dedi de ne Nafashe umwanzuro hano. abi? Dedi de ne? Ngomba nanjye kumwereka ko mfite undi mukunzi. Azade Hanım kendi We nibyo byatuma mariage yanjye isa nkaho ihagarara dönecek, o düğün olacak. cyangwa ngashaka undi mwanzuro nakora kugira ngo bibe igitego kimwe ku kindi biwaniremo. Ben Ya. da ilk defa neyle yüzleştim biliyor musun? Nanjye imyaka yose mbanye n'ahandi ntabwo nigeze mbyizera ibi byose. Hayatım yalanmış ya. Nabayeho ubuzima bumeze nk'ikinyoma, meze nk'aho mbeshywa. Ne yaşıyoruz? Biz None bibaye mu nyuma yaşıyoruz. imyaka yose barakuranye n'abana. Senin gibi Maze kugira umuntu umunani imyaka yose uri umwana ukurane. hayatımı yaşayacağım. Habura iminsi 2 ngo mariage yawe nawe iwe ngo ibe, ugasanga byose bibaye irabo ya. Mbese bite barakwereka muri gitondo kare kare ya. Üzdüyse boş ver gitsin. Atangira kwibuka amagambo ku ruhande Ayisha amubwiye. Ben senin yerinde olsam Niba hari umuntu ukuhangayikishije mureke. takarım birini Yewe ndamutse ngiye mu mwanya wawe koluma. Do nafata umuntu nawe Ya, bak- nkajyana muri Antakariya ya karabaye. Atangira kwibuka umugabo, yewe ndamutse ndi mu mwanya wawe nafata undi muntu tukajyana. Ni amagambo Ayisha yamubwiye. Sasa dore Ayisha aho yibera do, yibera mu kavomo do. Ba aramu hari uri gukomanga mu gitondo kare kare, karikanga mu kaba mu kagato konyine ajya kureba uri gukomanga. Si iki cyo noneho hari uje, hari uri kumukomangira ya, arakingura, kumbe ni cya Firiti. Günaydın. Yewe yewe yewe, yiboneye inshuti ahangaha umuntu. Hayırdır sabah sabah? Ase umane kuzindukiye ni akarara kikuriye ku muhanda, nta babyeyi kagira kunzindukiriye mana. Bakma Ihangane niba nkuzindukiriye. biliyorum ama Ndabizi, basi mbabarire. sana bir teklifim var. Hari ikintu ushaka kugira ngo ngusabe. Teklifi. Ndagira ngo dutange business. Saatte. Business mane imeze gute? Mbwira. Evet. Ariko tega amatwi wumve. Şu bana anlattığın hayalin var ya. Si wambwiye iby'inzozi zawe ushaka kuzageraho? Kafe açmak. Ko ushaka kuzashinga kantine. Hayallerini. Hayalindeki Inzozi zawe rero kafeyi hemen açabilirsin. ndagira ngo nguhereze ntume inzozi zawe aka kanya zibimamo. Onun için Aka kanya gereken parayı sana ndaguha amafaranga vermeye hazırım. ukeneye Fazlasını da ku buryo yapabilirim. yatuma inzozi zawe zibimamo. Ki canlara, kimsesizlere Ni ukugira ngo mfashe gusa Olmaya- guha amafaranga. Anlayamadım. Ntabwo nsobanukiwe. Neyin karşılığında bana bu parayı vereceksin? Mbwira muri make akazi nagukorera cya business kugira ngo umpe amafaranga angana gutyo. Benimle bir düğüne geleceksin. None sasa ko ngira ngo uze kujyana nanjye tugende muri mariage. Olur. Gelirim. Tugende muri mariage, naza tukajyana da, kugera muri mariage hagati yanjye nawe tukajyana, ubundi ukaba amafaranga angana gutyo, naza tukagenda da. Ama bizim düğünümüze. Oya, iyo mariage iraza kuba ari iyanjye nawe, ntabwo ari ugutaha ubukwe, ahubwo buraza kuza kuba ari ubukwe buri hagati yanjye nawe. Karabaye. Benimle evleneceksin. Wanyemerera Ama sahte ukakingirwa. merak etme. Gusa ariko ntugire ikibazo, ntabwo ari mariage ya mariage, ni mariage ya fake. Karabaye, ntugire ikibazo. Sen ciddisin. Ese uri sérieux ngo dukore mariage njye nawe? Söylediğim gibi sahte bir evlilik. Hasi ko mvuze, ntabwo ari mariage ya nyayo. 6 ay sonra da her Biramara amezi agera kuri 6 twitwara nk'aho tubana nk'umugore n'umugabo, twakoze mariage, twashyingiwe, twagiye ku murenge. Neden? Hanyuma buri umwe wese nyuma y'amezi agera kuri 6 wose azakira iziwe. Sana bu teklif Uri umusazi. edebileceğimi düşündüren şey Ubwo n'iki kiguzi kiri ahangaha uje kumbwira ngo njye kubana nawe amafaranga amezi atagera kuri 3, urabona nikandagira ukarabe. Parası oluşum mu? Ya da Kuko nakuye ngo nakuriye ku muhanda, ababyeyi nabo ngira, Biz- nta mafaranga ngira, bir sürü işin peşinde niyo mpamvu uje kunyuraho gutyo, ako ni agasuzuguro. Beni yanlış anladın Oya, winyumva nabi ariko. değil ki. Ben sadece Ntabwo ni gutyo twumvikana. anladım lan. Kumva, ntabwo nitwemeze gutyo. Racon. Kina gasi. Geldin benimle iki paspas attın diye Wajunanye na boss wanjye uramenyera. satın alabileceğini mi düşündün? Kubera ko umenye ndi umukire nta mafaranga ushaka kumfatirana. Öyle şey olur. Oya, witekereze ku bintu bitari. Geçmedi söyle. Oya, nagira ngo umfashe. Gerçekten. Para karşılığında benimle evlen diyorsun. Genda ushaka undi muntu mwimariya. Bu iyi niyet mi? Uje umbeshya ngo uje kuza gufasha uze kungura ubwo agaragara. Evli misin? Sevdiğin biri var mı? Nişanlın var mı diye. Bu ne cesareti ya? Ese uri musore nyabaki? Başka kapıya. Urikuna gusa Ha- ni imbere y'umuryango wanjye. Genda kina gazi, abasore bose muri bamwe, genda, ntabwo nikandagira ukarabe. Yeah. Ngo mariage koco basi neza ngo ni n'ibyanyabyo, naho ni ukumfekenyeza gusa, akampereza na garantie y'amezi agera kuri 6. Firimira ngo amuhereze garantie y'amezi agera kuri 6, bahita batandukana. Yeah. Benim güzel Mbega ukuntu uberewe! kızım. Kuvvet. Wambaye neza, ni agatangaza mwana wanjye. Mariage rwose ni ukuri ni agatangaza. Evet, tavus kuşu gibi olmuş. Yo. Duyacaklar şimdi. Handeciğim, çok güzel oldun. Ni ukuri wabaye mwiza cyane. Yeah, urumuna biwe. Çok güzel. Cyane. Zarif görünüyor. Ntabwo wabyumva uburyo umeze, muri marayika. Ben de çok Ni şanslıyım. ukuri Filite ni umunyamahirwe, ndabizi ni umunyamahirwe ku bwa Filite. Bir damat eksik. Yeah, batinye kwitegura mariage gusa ntabwo bazi ikibazo gihari, ko sasa handi yaciye inyuma Filiti, ntabwo famille zirabimenya, ntabwo ziramenya ibijya mbere. Ibaze nawe rero kuri kino rebe. Yeah. Sasa zakora ku ruhande avugishe Filiti. Ferit. Filiti. Ferit'le konuşuyor. Ari kuvugisha mwana yanjye, umuhungu wanjye Filiti ari kumuvugisha. Ndabizi. Neredesin? Kuki utari kunyitaba? Uri hehe? Uri hehe? Annenlerdeyiz. Ababyeyi biteguye. Geri dönüyoruz. Ubu nawe ndi guhitamo ikanzu ya mariage, ni ukuri ndagutegereje. Ne zaman geliyor? Ese uraza kuza ryari? Ndaje. Ama bizim düğünümüz olmayacak anne. Ndaje, humura, ntabwo ndakererwa muri mariage handi gusa, ariko hagati ya nyamariage ntabwo iri buze kuba yaba, ibyanjye nawe byarangiye. Zaten açıklayınca Bivuga gutyo. anlayacaksın her şeyi çözün. Wenyemera dukore mariage, ndaza kuba nagusubira kiriya kibazo inyuma ya mariage. Hande Ntugire ikibazo. anlamıyor musun? Handi, winyumva gutyo. Sana bitti. Nakubwiye ko hagati yanjye nawe byose byabaye bike, byose byarangiye. Bak istersen herkese Ferit beni aldı Bibaye byiza wabwira kiriya kitu, wabwira bose ibyabaye de. cyangwa mo kimwe, kugira ngo nudakorwa n'isoni ukababwira ko ari njye waguciye inyuma. Düğünden önce beni ortada bırak. Ukabibabwira mbere y'uko De ne istersen söyle. mariage yose iza kuba yajya hasi Kabulümdür. cyangwa usebere imbere y'imbaga y'abantu. Şunu kabul et. Urumva? Seninle evlenmeyeceğim. Ntago nakwimariya. Sen nasıl istersen. Nk'uko ubishaka. Seni çok seviyorum. Gusa ndagukunda mukundwa, nk'uko ubishaka. Reka niba udashaka kugira ngo ubone nanjye bibe nk'uko ubishaka, gusa ndagukunda. Yeah. Bimeze bite rero? Kuri kino rebe. Yeah. Umukobwa ku ruhande yigira nk'aho nta kibazo gihari yewe. Ferit'in küçük bir Mwambwiye ngo Ferit agiye kuza. ben dönecek. O da Agiye kuva mu murwa vuba vuba, akanyaza kuba yageze muri Antakiya. Çok iyi. Yo, ibintu ni agatangaza. Yerine deneyelim lütfen. Evet. Yo, hindukira turebe, ariko we ibintu ni agatangaza. Bwatinze, twigarukire kuri Ayisha. Ayisha karara kacu, Ayisha ari umukomangira. Sasa ari umukomangira hasi, umuntu nkomangira sicyo kigarutse. Buriya si cya gisore, buriya si cya gisore kigarutse kije kurira imikasira. Ajya kureba iki kintu igihe nakibwiriye, kumbe kujya kureba ni kazungushe. Miydin ya? Kazu, ni wowe? Bekliyordum. Hari undi muntu wari utegereje. Ne oldu? Hari amasaha nabi. Geç kaldım. Kuko nakiriye mu kazi. Kalmışım. Mbega kuryamira we! Cem, aradım seni telefon. Ntabwo uhamagaye, telefone wayikuyeho. Kazungu, nguhamagara wanze kwitaba telefone. Seni tanıdım. Cansın ya. Dore ibyo azanye. Sen geç, ben bir Agatangaza. hemen. Ferit. Gel abi gel kahvaltı hazır. Ferit, ifunguro rya mutwe man ryateguye man, twifekanyire man. Ni igikuru kiyo bakita senani. Oğlum ne uyumuşum ben ya? Man. Aldın mı uykunu? Aldım aldım. Ntabwo wasinziriye bihagije, man. Güzel. Nasinziriye wana. Neydi öyle kabus gibi. Shaka nagize inzozi mbi ahari. Ibyo wambwiye maze ko wagize ngo ni inzozi mbi, man, nagize ngo ndi kubirota, man. Witeguye se? Biliyorsun. Ngo tugeze kugenda, man. Bak Azade Sultan'ı biliyorsun, ben onu dinleyemem. Sha ntabwo nahagana imbere ya mama nagufite. Boşanırsın oğlum. Şişt bak bana. Man, ugiye guhana divorce nawe se bimeze bite? Afashe uwe mwanzuro. Bardağını ver abi, çay koyayım ver. Ah, rizana ikirahure ngaha, man, ngushiremo icyayi, man. Ibyo ngibyo urabizana mu nyuma. Çok geç kaldım ya. Çıkmam lazım. Nakerewe ku kazi, ngomba kugenda. Şimdi 2 dakika ya. Olur. Hasi kuna kibazo mvugira vava nasa ku ntego. Şey, ben anneme senden bahsettim. Nabwiye mama ibyerekeranye nawe none. Ya kadın arayıp arayıp soruyor, beni darlıyor. Yok mu Mama bijya ahora kumbaza ngashaka kuzakureba. bir sevduğum, yok mu bir Ati mfite inshuti. Ben de senden bahsettim. Kuko mama namubwiye ibyerekeye nawe. Dedi gelip getireceksin dedi böyle. Mubwira ko umunsi umwe nyine nzamugushyira. Sevduğum dedi. Edu Usa nkaho kazungu abashora mu bindi. mu dedi? Ubu none wabwiye ko dukundana nawe. Senle ne zaman sevgili olduk? Njye nawe ubundi kuva ryari twarabaye couple? Njye kuva ryari njye nawe dukundana? Ya kızım- Mpora nkubwira ngo wapi. Bu dedim senin Sasa kazungu ahangaha ni inshuti yiwe. bildiğin kızlardan Ariko njye bakimutereta bati nabwiye mama narababwiye ngo bashaka kuzakubona. değil dedim. Onda sevgili ayakları falan yok dedim. Bir kandırsam dedim elini öpmeye getireceğim dedim ben. Hiç komik değil. Sınırını aş- Mariyo ni imikino, ntabwo bishoboka. Kızma ya. Kızma ya. Maze ko ndakariye. Kızma ya. Nasıl Ndakariye. ya? Ntabwo nkurakariye. Ya biz seninle arkadaşız. Menya ko turi inshuti gusa. Kardeş gibiyiz hatta. Ndi mushiki wawe, uri musaza wanjye, urumva twarakuranye. Humura, ibyo bintu byo gukundana nawe bishyire ku ruhande, turi inshuti gusa. Hiç verdin mi? Ben Urumva hasi wowe ko nzi nanjye nkaba nkuzi, kuki ubonera indobo? Tamam mı? Tuza, turi inshuti gusa. Ese kazungu yikundira umukobwa gusa, ni inshuti gusa, nta ujya umfata nka sister wawe, nka musaza wawe. Ibintu by'inkundo hakurya abantu ubonera indobo mu kinyabupfura, aka ni akarengane. Oğlum bak Nta kindi cyo ku ruhande, ntibwatinze. Geleceğim abi, merak etme. başka bir şey çevirme. Abana ndaza kuza, ntugire ikibazo. Bak korkutma beni. Amana, ntuntere imikasiro. O düğün. Ntugire ubwoba, ntagire ko mariage itangire. Başka bir şey yok. Man, naribi man, ndahagera. Hadi. Ah, Bak. ntukirerwe, man. Her şey iyi olacak. Byose biragira neza, man, humura. Arkandayım senin. Kandi urabizi iteka ryose, man, ndi iruhande rwawe. Hadi. Nari muvandimwe. Ne? Iteka ryose mpora ndi iruhande rwawe, ndabizi. Ya bunları kaldıracaktım da kıyamadım. Çok güzeller. Muri utu ngutu tubiri mitirama keza, dore aka ngaka ndabona niko keza. Bak şuraya da koyabilirsin. Orası da güzel. Hariya bagatereka hariya n'aha ngaha ni amafoto yiwe ndetse na Firiti, kandi hakurya naho hariyo ubusa ko mana we, ni ukuri turi couple nziza. Çok yakışıyoruz değil mi? Çok. Ariko muraberanye we, mwembi muri beza. Anlaşılan. Yo, muri agatangaza, murakoze cyane, bombi ni agatangaza. Hayır deme şansın var mı? Yok. Gel buraya. Ya bavandimwe barishimanye, bombi ni abavandimwe. Burada mıydınız? Hano bari nahangayitse, mwari muri hehe? Etmiş. Merhaba kızlar. Aba yari yaguhangayikiye. Hoş geldiniz. Bakaza neza. Bu arada Kuri ku ruhande nari ingureye. Yolunu. Aba yaje gusura umukazana wiwe. diyor. Sinani yampamagaye yambwira ngo sasa Firita ari mu nzira, asa ameze neza, naruzi kuba yaza, nta kibazo gihari ya. Nasıl buldun? Uratekereza iki? Güzel. Ibintu bigiye kugenda neza, ibintu ntagatangaza na Firita agiye kuba yaza. Yok. Eh. Sade ama şık Zümrüt'cüm. Bize de yakışan bu. Azade annemle zevklerimiz uyuyor. Aa, hayır hayır, şimdi dökülür falan. Oya, ndumva njye nameze neza, nshaka kuba na thinking, nshaka kunywa ka cyayi sara njye ntinywe ya. Afiyet olsun anneciğim. Uryoherwe mama, ntari asante. Bakalım sizce de fazla değil mi ya? Yani Se kuko biz sonuçta insanlık namına bir hareket yaptık. ndabona amafaranga ni menshi aho tuyabona aka kanya. Uyguladık zaten. Niba nta mafaranga, ntabwo gukura akanyamaswa kamakanga ni kakavuriro bagiyemo ka kanyamaswa bita ruzungu. Ayaya, amafaranga nayo. Senden çıkar mı bir şeyler? Mana, bakeneye amafaranga, nta n'amafaranga ufite mana, wapi, uri udufaranga mfite none. Bir şey yok ki. Nanjye nta yandi mafaranga mfite. Ben de Ah, ni kakabwa baje kuyavuza. var ya biraz birikmiş. Anneme gönderecek. Nanjye udufaranga mfite nshaka kutwohereza mama. Çekip gelin bunu. Tamam. Ntabwo rero oya, wikwigora. Dokunma ya. Gumana amafaranga yawe. Şimdi bendim falan. Hasi wowe. Değil mi? Fatih'te kart. Yıl dönümleri falan vardı. Çekip geleceğim tamam mı? Surat Abizi uyu munsi ni isabukuru ya Fatih. geleceğim. Halledeceğiz. Tamam peki. Ndaje kanya kubikemura. Birazdan hallediyoruz. Amafaranga ndaza kuyabona mu nyuma, sibyo? Nijya ndagaruka. Aka ni ka kavuriro bagiye kuvurizamo intuza akanyamaswa kamuka. Ahangaha ni akantuza hahandi bacuruza imiti, ibintu by'amatungo bavura Operasyonda olduğu için maalesef gösteremiyoruz. Imbwa twayikoreye kiriya byose twayitayeho. Maalesef. Ben de bir Ubu yorohewe. Sever kendimi affettiririm demiştim ama Yapacak bir şey yok. Yeah. Ha, bu bizim faturamız galiba. Evet. Amafaranga niyo twakwishyura cyane. Şuradan çekelim size zahmet. Ugomba kwishyura amafaranga, oya. Biz halledeceğiz. Wikwingora wishyura amafaranga. Gitti gelecek. Gera uzungu, ndaza gushaka amafaranga nyishyure. Lütfen buyurun. Oya, aratakira kuri amafaranga ninjye wayigonze, yeah. Niwe wagonze. Sağ ol. Urakoze. Buyurun. Yeah. Sura afite amafaranga, mister. İyi günler. Kugira umunsi mwiza. Yaje yishyura amafaranga aho bavuje ya nyamaswa imuka ka kambwite. Ödeme için teşekkür ederim. Ndagushimiye kubwo kwishyura. Sabah sabah kapına dayandım. Kusura bakma. Ah, unambabariye kuba nakoze ryo mu gitondo nkubwira nabi. Biliyorum garipti. Ndabizi nitwaye nabi. Ama gelip Anlıyorum. Ikindi gihe nuza nzagusiramo. Benden gelmişti. Ariko ntiwampaye igitekerezo cya biriya. Ben kötü bir niyetim yok. Ati byaba byiza ngiye muhira ndi kumwe n'undi muntu. Özür dilerim. Yanlış Rero mbabarire. kapısını çaldın o zaman. Rero wanyibeshyeho. Böyle bir teklifi kabul edecek insan değilsin sen. Mbabarire. Hoş. Navuze nabi kandi ugira ibihe byiza. Yeah. Kim? Uriya musore ninde? Köpeği çarpan adam işte. Uriya niwe wandi wagonze yambwa. Halletti o. Rero aje kuyishyurira ubuvuzi bwayo. Diyorduk biz. N'ubundi ubwo ntabwo tukishyuye, yayishyuriye. Yeah. Nta kindi cyo ku ruhande rero kuko amasaha y'isunika ayo ku ruhande muri iryo joro. Yeah. Sağ ol. Famille zirasangira. Dediğim böyle olmalı işte. Gittin kardeşini ikna ettin geldin. Aferin Sinan. Sağ ol anne. Sinani wakoze akazi keza kuba ugiye kuhatuma. Hiç feritlik bir davranış değil doğrusu. Firita agaruka. Sanki kaçar gibi gittim. Telefonlara da Hasi ndibaza ukuntu umwana wanjye Firita afata urugendo akagenda akava muhira. cevap verme. Ntabwo ufata telefone. Yani Ariko humura papa arahagera mbere ya mariage, ntugire ikibazo. Gün mü gelirmiş? Seninle niye dönmedin? Adnancığım, gençler kendi aralarında Afashe umwanzuro wo kuza wirushya abana, urumva yirigori wirushya abana. gelir. Wowe fenkenya gusa. Yeah. Senin neyin var? Ase mbwira ikibazo gere ni ikihe? Şeyin yok. Ase wowe ushaka kunjyana mu mateze gusa. Yemine bak sen benim neyim var? Wariye ufite ikihe kibazo? Anne. Umugore we. Aldın değil mi? Abantu ikibazo cyane. Battım kızım. Oya. Bir tek sen, ben ve babaannen olacağız. Nta kibazo cyane, nyina papa twaganiraga gusa. Nyina papa wawe. Konağa çağırdım. Keşke daha önce sorsaydın. Öyle mi? Düşünememişim. Rero ni agatangaza ikindi cyabaye ku ruhande, ifamiye bombi barasangira hamwe. Parça ekmek versene bana. Canım benim. Ntango ku gitusi ku kigati ni abakire, dore imeza iba yuzuye icyo kurya. Hey, barya nta mururumba, imeza iba yuzuye icyo kurya, nta kindi cyaguye ku ruhande. Tugarika hakurya. Hey, abahari bararya ubuzima. Yeah. Ni Busofite na Thierry byombi ni ibivandimwe byanjye jawe. Busofite na Thierry mani tugeze muri 200 mani. Ha. Mani Busofite mani twara neza mani. Tamam. Mani biri agatangaza mani. Ha, twara cyane mani, tugeze muri 200. Ha, imodoka ni agatangaza mani. Sasa biza hakuno biparika hakuno, ni Busofite na Thierry byombi birahura na shafu. Yaparım dedim mi yaparım oğlum. Hadi şimdi sıra sen. Mani iyi modoka ni agatangaza uko igenda muri kinani mani. Hadi bakalım. Umukobwa wese umuntu yamutereta mani afite iyi modoka mani. Uzi inkumi tugiye gutereta ahangaha kubera iyi modoka? Diyorum şu an. Sasa hakuno beje kugogera inkumi aho Ay. bijya kugogera inkumi. Bir kahve ısmarlarım. Bak biri Hari kaje kari gutambuka mani, kariya gakobwa urabona ukuntu gakeye mani, nubwo kambara ibicupa ariko kariya gakobwa gafite agasura keza. Kaze gukora akavidiyo mani niko mutereta mani bigiye kumukiniraho uri hakuno ari kumutereta filime ira ikigoryi. Sasa Thierry arahaguruka ajya gutereta umukobwa, ikindi kigiye gukora video kwata bukwazi uragesha gitangira kwitambika umukobwa, agakobwa ni akarara. Güzellik yarışmasını kazanan kız değil misin ya? Ese mukobwa nawe ushaka guhura n'icyamamare? Çekil önümden. Mbera mu nzira nyiriho. Öp öp. Makamiti mani makamiti makamiti. Hey, urakora iki mukobwa? Shana akarara. Gatera tayici. Ya sen ne amma nazlı Ase nta nubwo ubona iriya modoka uburyo ihenzemo twajemo. çıkmış arabayla. Reba agaciro k'iriya modoka. Hem artık yengemiz... Ibyo imodoka byanyu ntabwo bimbwiye. Ikimodoka cyanyu ndakimena sasa rero. Aca ayica baraburiza. Ne yaptığını sana... Ndekura. Polisi. Tangira guhamagara polisi. Umukobwa sha. Imodoka yacu urayishyura. Igikobwa kiri kutumenyera. Hey, sasa hakurya ruri kuvayo. Hakurya ruri kuvayo. Nza gutabara umukobwa. Hey. Kumbe ni Kazungu. Murakora iki? Kazungu akunda umukobwa. Yanakwiyahura ku bwe. Yanakwiyahura ku bwe. Mutwe. Kazungu nta bintu byinshi. Inyama nayiriye ariko umujinya no gukora. Ah, sasa kurane bwatinze. Gusa utakuramo icyuma. Ne lan? Yeah. Elinde bıçak var dikkat Ayşe et. git polis çağır. Gel Nani? Tubone jya kure. sen oğlum. Namwe no sha. Ayşe git Wewe ngutera icyuma maranya kure. buradan Ayşe. Afite icyuma jya kure Aisha. Jya kure yanjye Aisha. Icyuma. Hey! Icyuma Kazungu bamuteye icyuma. Kazungu bamuteye icyuma karabaye sinzi. Kazungu bamuteye icyuma karabaye. Hey! Kazungu bamuteye icyuma mwa bantu mwe. Basi bimeze bite? Kurikira unarebe. Karabaye amuteye icyuma. Kazungu atewe icyuma. Kazungu we. Kazungu atewe icyuma. Karabaye. Hey! Kumbe! Kumbe! Utewe icyuma ni Busofti. Dore ngo Busofti aragwa hasi. Kazungu icyuma yasa gikaragira mu nda ya Busofti. Muri make Kazungu niwe uteye icyuma, siwe ugitewe. Karabaye. Hey! Allo! Dore ngo ibintu birabira busasa. Ako kanya dore ngo polisi irahagira. Polisi yahageze. Dore ngo sasa Sierra arabwaka. Bir şey sakin ol. Tuza ntugire ikibazo. Jackson tamam mı? Ndavugisha polisi nditanga. Ver onu. Oya, nta mpamvu yo kwitana kuri polisi. Onu bana Reka icyaha cyose kijye kuri njyewe. Bana Njyewe Aisha ni njyewe icyaha cyose kibazwa. Kubera ko byose bibaye kubera njyewe. Ama Ayşe yok. Aisha tuza. Polisi Kazungu dore ngo aritangira Aisha. Ne oluyor? Yo. We bigenze bitangaje. Polisi dore ngo iraza sasa. Hey! Dore ngo polisi irahagera. Karabaye. Yeah. Yok bir şey. Onun suçu yok gerçek. Nta cyaha akoze. Hayır hayır. Byose ni ukubera njyewe. Ararengana. Kandi polisi ahangaha icyo ikora igendera ku bimenyetso. Kiraz Sokağı ambulans Mwohereze ambulance ku muhanda wa Kilazi. hemen. Aka kanya ambulance yihutirwa kuri Kilazi ku muhanda wa Kilazi. Varsa. Yeah, karabaye. Hayır. Baratwatatse. Oya umwana akira kubaho Kazungu. Kazungu w'inyababuye. Hey. Ahorana imikasiro jaho. Kapattılar benim. Polisi cyo ntabwo ni kimwe. Arkadaşım beni kurtarmaya geldi. Inshuti yanjye Bıçak çek. yarejeje kuntabara. Bafite icyuma baramwataka bari gutanga ubuhamya. Anlamadım. Nanjye ntabwo uzi uburyo bigenzemo. Ne belirttin kızım. Ah, mukobwa uri ahangaha tugendera ku bimenyetso. Uwo dusanganye icyuma ni wanga ufatwa nk'umunyabyaha. Ya iyi de siz Oya suçsuz bir ararengana ararengana. kurtarmaya geldi diyorum. Ya. Biliyor musunuz benim yüzüm Yagejeje kuntabara. Onu- Byose bibaye kubera njyewe. içeri. Mumufungure basi ari njyewe mufunga. Benim işim. Oya wa mukobwa bagomba kujya imbere y'urukiko urumva twebwe dufatanye icyaha ikimenyetso ni wowe wemewe gufungwa. Eve git Fatih'i ara. Bahashi sore ku ruhande bamwita Bahashi. Suçsuz lütfen bırak. Ndabizi. Baha. Baha urafungurwa ni Kazungu Bahashi. Ya. Kazu urafungurwa. Kurtaracağım seni. Ndagusezeranyije ndakora uko nshoboye kose ngo utume usohoka muri gereza usohoke Nyamabuye bamujyane muri gereza. Ücretiniz çok Sasa ku ruhande yaje gushakisha abanyamategeko abavoka. yüksekmiş. Ko numva igiciro gihenze. Yani bizim için. Kabingize mudufashe. Nasıl buluruz? Ese ni nk'amafaranga angahe twabona? Nasıl öde- Yagiye gushaka abavoka bigenga ku buryo twabishyura. Bilmiyorum. Anlıyorum. Mumbwire amafaranga. Ancak zor bir dava. Wa mukobwa we Davayla en baştan ilgilenecek. mu gihe udafite amafaranga ntabwo inshuti yawe ishobora kugerageza ngo imbere y'urukiko itsinde ukeneye umwavoka w'umuhanga. Takip edecek iyi bir avukatınız Mu gihe utarabona umunyamategeko olmazsa biragoye cyane kugira ngo urubanza uzarutsinde. ağır bir ceza alabilir. Inshuti yawe mu gihe utarabona umunyamategeko izafungwa Yaralı genç ölürse müebbet dahi alabilir. ku buryo ishobora no kuzakatirwa iwabo ikazanapfira muri gereza. Gusa mugire amahirwe y'ikintu kimwe gishobora kuba cyatuma Kazungu afungurwa. Uriya musore watewe icyuma bita Busofti naramuka adapfuye ni amahirwe menshi ku buryo basi Kazungu yaza gukatirwa amezi make cyane agafungurwa. Üçümüz bir yıl çalışsak gene de kazanamayız o parayı. Sasa ntibwatinze ku ruhande. Ya. Kredi çeksinler Amafaranga turiyakoreye sasa gutuma ki bize de. no gufata kredi wapi ntabwo bampa kredi mfite n'indi kredi. Benim yüzümden oldu. Ese kuki byose bimbaho? Ama kendine olan olmuş. Oya Ne ukabaza. bakalım. Ituza, nta mpamvu yo guhangayika. Bah. Nta mpamvu yo guhangayika, ya. Neyse ben kafeye gidiyorum. Ngomba kujya muri kantine. İki vardiya aldım. Basi nkareba niba udufaranga nakura uyu munsi, sibyo? Ya. Görüşürüz. Nareba imana ntakaragikuriye ku muhanda gusa garona ikasiro ni kayisha, akakobwa keza cyane. Hazırlık ya. Hasi uyu mukobwa ara Tamam büyük. Nerede bu? Oya, hasi uyu museriveri wanyu ungera uzopana kweli, uyu museriveri usanga no mu kazi. Ben tamam. Umukobwa araninyeteje gasonga bayi. Buyurun oturun siz, ben Ikibazo nagikemura, nugira ikibazo rusopana. Benimle gelir mi? Umukobwa, ngwino, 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 ushaka umukobwa arona kubera ibibazo. Ayşe Hanım. Ahmet Ayisha, tuzi. sadece ben Ndakwinginze Kasongo, ntunyirukane. Gece söyledim. Igihe nakubwire buri gihe uhora uniranye n'abakiriya bigatuma ninde wagutumye. Bildirmek senin işin değil. Tamam, dinleyin lütfen. Babarira. Tamam. Ceceka. Kalanı topla, çek git buradan. Nituva mu kazanga. Özür dileyim en azından. Ndakwinginze winyirukane. Bakın benim işe Ndakwinginze Gasongo. çok ihtiyacım. Ni ukuri nkeneye amafaranga menshi, nkeneye akazi. Yeter ki Ngiye kugenda ndamutse imbabazi, humura rugira ikibazo. kovmayın beni lütfen Gusa ariko runyirukane. Ahmet Bey, lütfen. Ndakwinginze Imiti. Sizden. İşi Ndakwinginze. varsa haddini bil. Udufaranga umaze gukorera twose, akira amafaranga yawe, nta deni nkurimo, ntuzongere kugaruka muri iyi kantine yanjye. Bangaho ugende, dore ko Gasongo aramwirukana, karabaye. Hiç merak etmeyin. Her zaman sizi burada. Dore ngaramwe, ntugire ikibazo, ntamwirukanye bakiriya. Gasongo yagiye gufata mu mugongo abakiriya, ntamwirukanye. Uriya mukobwa utera imikasiro ahangaha birimira, ntamwirukanye, ntagereje ku ruhande. Mukobwa yaje hakuno yibaze nawe rero, kurikira rebe inshuti yiwe irafunzwe, amafaranga ni nayo, n'akazi yakoraga nako baramuhagaritse. Bimeze biti rero? Kurikira rebe The One of Us, niko tureba, cyangwa ivugire The One, ivugire The One of Us, nushaka kunabereke icyangombwa no kumenya filime uri kureba, aho kureba uri kukureba kitwa The One cyangwa kongera of Us. Bimeze bite rero? Kurikira rebe bimeze bite, yifashe bite ya. Hari hakuno hari ka business card katakaye hakurya, nibwo aka business card umuntu wakamuhaye ni umusore bita Firiti ya, ni umusore bita Firiti niwe wakamuhaye. Hano ariyumvira ahagana kenshi kuri we, burya hari igihe usanga agahinda kaje, ugasanga burya ngo umuhanga wo gusekaseka azi ko nyuma y'agahinda hari ibyishimo. Ferit! Firiti yarabasha hamagara Firiti, aho Firiti ari muri ya hoteli, dore ngo sasa kanyura agasazi karatezamo kaza kumureba, ha ka kaboko ko ku muhanda bita Aisha. Teklifin hala geçerli mi? Ese ya gahunda iracyafite gahunda? Bimeze biti? Ya cya kiraka bimeze biti? Yabuze ikiraka, yabuze amafaranga, yarebye ahantu hose ajya gushoberera, dore ngo sasa araza gusaba ka kazi Firiti yamuhaye ngo ese wakwemera kugira ngo dushyingirwe amezi agera kuri 6? Ya, dore ngo sasa araza kumubaza niba bigikenewe, niba bigikenewe. Karabaye. Şey. Baje kubyumvikanaho sasa rero Aisha, sasa sibyo? Anlaşırsak Niba sasa twemeranyije, senden tek bir ricam var. Hari ikintu kimwe ngiye kuba nagusaba, sibyo? Yok. Gusa ntuze kumbaza ibibazo byinshi. Sonucu ne olursa olsun. Niba ubyemeye nakumbaza impamvu kugira ngo tugiye kuba twashyingirwa. Sen de neden kabul ettiğimi sormayacaksın aslında. Okay, ariko nanjye ntabwo ugomba kuba impamvu nabyemeye, sibyo? Niba nawe udashaka kugira ngo umenye impamvu ugira ngo dushyingirwe amezi agera kuri 6 dutandukane, nanjye ntumbaze impamvu nabyemeye kugira ngo nawe dukore mariage mu mezi 6 dutandukane. 6 ay birlikte mi yaşayacağız? Si amezi 6 yonyine tugahita turangizanya? Evet. Cyane, nta mezi 6 yonyine. Antakya'da beraber. Ariko turaba muri Antakiya, niho turaba dutuye imuhira mu rugo, kandi buri umwe wese Bak bir şüphe agomba kumenya ko twakoze mariage, twabanye, nawe ugomba kubikeka yuko njye nawe tutabana. Ntugire ikibazo, amezi 6. Diyor. Amezi 6 yarangira tugatandukana, tugana divorce. Olur. Bir None sasa ko rimwe neza kugira ngo nze muri uyu murwa. bahane buluruz. Nta kibazo, igihe ukeneye kugira ngo ugaruke muri uyu murwa ni kariboni, ujye uza muri uyu murwa. Ushaka kugeza aje gusura sasa Kazungu. Ya, hari ikindi? Diğer önemli mesele de annem. Anne? Ikindi cy'ingenzi cyane ni mama. Ayşe. Aisha, atega amatwi wumve Aisha. Azade Sancakzade Rero mama sha simbizi kabisa. çok güçlü ve zor Manini ari y'ingore kweli. etmeyecek. Sinzi niba muzabasha kumvikana, kuko sinzi niba azanakwemera, azakurwanya. Zorluk çekecek. Birasa nkaho mu gihe uzaba uri kuba imuhira uri kubana na mama ari we nyoko, uzaba ari nyoko mu gihe cy'amezi 6, ndabizi neza ntabwo uzaba bikoroye, uzaba uri mu bihe bikomeye. Senin için hiç kolay. Mama ntabwo yoroshye, ni intare y'ingore. Bunları bilerek kararını vermeni istiyorum. Niba wafashe umwanzuro byose ugomba kubyihanganira, Değil. ntugire ikibazo. Reka- Niba itari ibyo twabiciyemo Bu hayatta. abantu n'ibiraro twabirayemo, ntugire impungenge. Var mı? Icyaba cyose nzakihanganira. Yeah. Ni. Kayisha Kanyiragasasa. O zaman ben sözleşmeyi hazırlayayım. Ahanga nateguye kontara tugomba kuba twagirana amasezerano. Bundan geçeriz. Ya. Tamam. Ntugire ikibazo, byose yamaze kuba yabitegura. Umukobwa kugira ngo bashyingirwe amezi agera kuri 6 yonyine, nyuma yayo bahane divorce, nta kindi cyaba ku ruhande. Yateguye kontara, yateguye amasezerano baza kuba bagirana, aza kuzana amasezerano. Sasa ni urupapuro ku ruhande, ibaze bimeze bike. Kurikira rebe, aza hakuno yitonze shaho. Yemek içmek istemediğinden emin misin? Ese kuko uravugishwa, ntabwo ukeneye ikintu cyo kunywa cyangwa cyo kurya? Aç değilim. Watubara, ntabwo nshonje. Hemen konuya girelim. Wicara dupange business gahunda. Ngeneye ifaranga noneho sasa, nta bintu byinshi, ngeneye isene, nta bintu byinshi. Ben sözleşmeyi hazırladım. Aya niyo masezerano kuba twagirana. İncele. Reba ubanze uyasome neza. Demiş. Umenye sasa kila kitu cyose cyubahe uzakenerwa. Notersiz iş anlaşması mı olur? Ntabwo utanacishamo amaso. Bak, en önemli madde ödeme. Aya ni amafaranga ugomba kujya wishyurwa, ni umushahara wawe. Bu da 6 ayın sonunda eline geçecek. Aya ni amafaranga yombi uzabona yose hamwe, amezi 6 yose uzahabwa. Ah, kari menshi ra. Başka ne var? None sasa Sonra boşanacağız. ntuzi tuzahita duhana divorce amezi 6. Şey talep et. Ntugire ikibazo. Şimdi ek bir sözleşme yapacağız. Tabii. Nk'uko amasezerano avuga, amezi 6 yonyine tugatandukana. Bu evliliğin sahte olduğunu Gusa ariko hatazagira umuntu ubwira ko iyi mariage ari iya fake. bunlarımıza bile. Uyimubwira uzaba mu kihe cyane, uzaba unyiciye imipangu. Olanlara? Iyi mariage no mu rugo bakora yakeka ko iyi mariage ari mariage koco, ari mariage ruhurika. Bate nta n'umwe, oya, ntugire ikibazo. Anlaştık mı? Turumvikana. Anlaştık. Ndabyumva, turumvikanye. Güzel. Sawa rero sasa. O zaman imzalayalım. Agira agakaramu musinye iby'amasezerano. Benim de şartlarım var. Iby'amasezerano tusinye, nanjye ariko ngomba kuba nagusaba ikintu kimwe. Mak yok. Ntabwo uzigera unkoraho. Yatakta yatmak. Cyangwa njye nawe turyame ku gitanda kimwe. Nubwo uzaba uri umugabo wanjye, mu mezi 6 ntabwo wemerewe kunkoraho, ntiwemerewe ko turyamana ku gitanda kimwe cyangwa dukora akazi ko mu gikoni, sibyo? Ntabyo kwivuga ibigwi. Tabii ki. Oya, humura, ntugire ikibazo. De sözleşme. Ako ni akantu toto, nanjye ngo usinye amasezerano, ushaka amasezerano y'ibyo ngibyo kugira ngo mbigusinyire. Biz bir Oya. yeterli. Twumvikane gusa, ibyo by'amasezerano ntabwo bikenewe. Tamam. Sawa, naribi ko gakeneye amafaranga agira ngo afashe inshuti yiwe abone amafaranga yatuma basi asohoke muri gereza, niyo mpamvu yabyemeye. Ya aza ku ruhande. Buyur. Iyi ni avance wana, tubone udufaranga twa avance. Noterden sonra. Wapi wana, njye ntabwo mpembwa mbere y'igikorwa. Tamam. Naribi avance ndakarya niba ariko ubishaka. Primera gakobwa, noneho sasa ibintu byakomeye, nta mpamvu yo kwihagararaho. Ya ni Aisha. Ya bir şey soracağım. Ariko shanya n'ikindi kintu ngubaze, nta n'imikino no mubwita sha. Sen bana neden Kuki ubundi güveniyorsun? wanyizeye? Kuki wanyizeye? Bana güveniyorsun. Ntuzi kuki njye wanyizeye? Değil. Ni ukubera ko nyine İçine sokacaksın. Ya sana kazık atarsam? Ubundi kuki wanyizeye ukaba ugiye kunshira mu muryango wawe, cyangwa ugiye kunkura nk'agatego sha, ugiye kungira nk'imbeba bateze umutego? Ayşe, sen merhametli bir Impamvu nabyemeye, uri umuntu mwiza. Sokaktaki canlara, Niba uri umuntu ushobora kuba wafashe inyamaswa, kimsesiz ese insanlara bigeze ku kiremwa muntu byagenda bite? Ya, uri umwana mwiza. Burya ngo umuntu ukunda inyamaswa cyangwa kimugirira mu inyamaswa, umuntu aba afite impuhwe za kimuntu. Ese niba agirira mu inyamaswa, iyo bigeze ku kiremwa muntu bigenda gute? Impuhwe ziriyongera. Önce bu parayı Fata mani ka avance, reka kwihagararaho bana. alırdın ama noterden sonra dedin. Bu kadarı bana yeter. İyiymiş. Urakoze cyane, twumvikanye. Kazık yemezsin bu kafayla. Nizere ariko ko utazanshira mu gatego. Naribi twumvikanye, gukocana nawe se amezi 6 tugatandukana, ibyo bintwaye iki? Dedeni. Ibyo ko ndi indara yo ku muhanda. Yol çıkacağız. Ya. Bütün detaylar. Turaza kuva ahangaha ku mugoroba, ku buryo zose ejo mu gitondo twaba twageze muhira. Ne? Kuko mariage ni ejo. Ma. Ejo nibwo turakora mariage cyane, twikangamo shawe turimira ninjiramo indani. Eba. Sasa nta kindi kiri ku ruhande, aza kuri ba bavoka bikorera, ba bavoka bigenga b'abanyamategeko. Ya. Hoş geldiniz. Urakaza neza. Aza hakuno yitonze cyane, yagiye ajya gushaka amafaranga. Turengana azanaga, dore amafaranga mwansabaga naya. Karabaye, bamuca amafaranga menshi, 100,000. 100,000 ni amafaranga menshi. Bir süre burada olmayacağım. Ntabwo ngomba kuba nakwirirwa n'amahanga umwanya muremure. Sık sık gidip ngomba kugenda geleceğim. aka kanya. İletişimde olalım lütfen. Inshingano ngingo ziri mu biganza byanyu, mukurikirane. Tabii ki. Mukurikirane kazungu n'abavoka bagiye kumuburanira. Ha ne zaman çıkar? Meşru müdafaya None ni saa nigera azarekurwa? sokarsak bir iki duruşma sonra çıkabilir. Nzajya mu rukiko, bazamenya imyanzuro mbere ku rukiko, muri make urukiko rwo ruzafata umwanzuro. Kamera kayıtları. None sasa ntibyaba ngombwa ko hazakenerwa video Sokak- zo ku mihanda, CCTV kamera Taki- zimwe ziba zarafashe kiriya kintu cyose kigaragaza ibyabaye uwo munsi. Bazita TV kamera zo ku mihanda. Kamera kayıtlarını bulursak Ibya kamera za recording. suçsuz olduğunu kanıtlayabilir Ibyo byabasha kuba byangiza video zigaragaye. Mahkeme. Inshuti yanjye ari inzirakarengane, ntugire ikibazo. Mahkeme ne kadar sürer? None sasa Mahkemenin başlaması bir 6 ayı bulur. Ubwo bishoboka yuko bishobora kuba kiriya giti cyose kuba abantu bashobora kuba bakatana nk'amezi 6 yonyine. Sürse bir yıl diyelim biz. Nicyo kintu cyonyine kuba twakora natwe batwemeje kuba mugabanyiriza igihano amezi 6 cyane. Baha benim Turi bubarane n'igihe kiwe. Ailemden biri gibi. Kazungu ni inshuti yanjye magara, ku buryo mufata nk'umwe mu muryango wanjye, mumwiteho. Fazlasını yapacağız. Ntugire ikibazo, turakora ibishoboka byose biri mu biganza byacu. Imbaraga zose dufite turazikoresha turebe ukuntu Kazungu yasohoka imageragere. Nta kindi cyo ku ruhande. Umukobwa yaje ku ruhande ni Aisha. Ya, ariyumvira agiye gusiga hakuno, agiye kuva mu murwa ajya muri Antalya, muri Antakiya. Ya, ibaze nawe rero kuri kino, rebe bira rero amaso kuri kare yawe. Ya, yaje hakuno. Ya, dore ikibweteri hakurya, dore uruzungu hakurya, baramuvuje bamukiye imuhira birimira. Ya, ibibazo nawe rero kurikira unarebe birahe rero amaso kuri ekara yawe. Ya, bimeze bite, byifashe bite? Kurikira unarebe. Ya. Asma yüzünü öyle. Ese ko mbona utishimye? Daha Byagenze bite? bir anda. Buri kimwe cyose kigiye guhinduka inshuti yiwe. Toparlanırız yine. N'ubundi tuzongera duhure. Ay. Ni amezi 6 yonyine. Kadar geçip- Kandi zancishamo nze n'ubundi tuzatuhura. Bilmiyorum, her şey çok hızlı. Ntabwo mbizi ni ukuri. Baba şimdi sen. Ndabona Kazungu nawe uhari baje. Ver. Evi kapatmayacağım. Bu fiyata bir daha zor bulurum. Bak perişan olurum sonra. İstediğin zaman gelip kalırsın, tamam mı? Ne geleceğim kızım ya sen olmayınca. Gelirsin Aragoma yishyura inzu. Kızım. Nta mpamvu yo kugira ikibazo. Sana emanet, mecbur geleceksin. Tamam. Gusa indabyo zanjye ngomba kuba nazijyana zimwe muri zo. Arajyana tumwe mu turabo, dore utuntu yazinze do nta twenda yigirira do. Bu sizin. Akira, ibi bigomba kuba ibyawe. Kızınız daha. Ben kazandıkça N'udufaranga tugomba kuba tugufasha mu gihe narahari. Varsın. Ntabwo urakoze ni ukuri. Sen de iyi ki varsın. Ya. Gel buraya. Bwangwe n'umubiri inshuti ziwe za hafi nta famille agira, yisara wenyine. Meze bite rero? Kurikira rebe mbera rero barakwereka muri iryo joro, iri joro ry'uko bafite urugendo bakagenda ku buryo sasa ku munsi w'ejo ku wa gatatu, nyuma ku munsi wa gatatu aribwo bari buze kuba bariyo. Ejo nibwo umunsi wa gatatu ko wuzuye. Alayım onu. Zana nkwakire abantu, zana ngo twaze. Günaydın. Sasa hakuno bagiye kugenda ijoro ryose ku buryo busubuye ku munsi wa mariage ngo nibwo barakora ubukwe. Bunu alayım. Zana nkwakire. Bamaze iminsi 2 bamenyanye, noneho ku munsi w'ejo nibwo barakora mariage. Onu dik. Mariage irorix itonde utamenera inda byose kandi icyo ni ikirahure. Bunu? Zana n'icyo ngicyo nkwereke. Hayattaki tek Barakubeshye. bu karanfil. Aka karagumana nanjye bantu nta bintu byinshi. Aka ni keza. Hadi yolculuğuna gerek. Tangire urugendo mani, tugiye kugenda ijoro ryose. Ahantu bagenda imbari ya mbari, ahantu baragenda ijoro ryose. Komeye kureba gutya asize muhira aragiye arendereye. Yewe cyawe cyawe turabo twangiye arangije kugera ku kanya kuba yagenda. Bimeze bite? Kuri kino rebe. Ya, sasa yacanye imodoka ni firiti. Ya, bagiye baganira ijoro ryose mu muhanda wose. Ya, ntari birya firiti kobwa ku indabo zawe byagera ku matungo magufi. Ya, za pusi mu ibote zose aho ngaho yazishoye urukundo nta bintu byinshi. Ya, barakwereka kare kare mu gitondo. Uyu ni umunsi wa mariage, uyu munsi nibwo mariage iri buze kuba yaba. Uyu niwe munsi wa gatatu nibwo mariage nabo uyu munsi. Dore ngo sasa ijoro ryose agenda, dore ngo barabakiraho. Ya, dore ngo barabakiraho kare kare mu gitondo. Kobwa yagiye arasinzira shaho ijoro ryose, igitsina cye ni nk'ikihebe cyatwaye ijoro ryose do ni nk'igikomando. Sasa hakurya hakuno afata kafiri. Geldik mi? Twahageze. Cyane twageze muri Antakiya. Gelsene benimle. Ngwino nkwereke ahantu tujyana. Gel gel. Ngwino nkwereke ahantu tujyana abantu. Yeah. Aha tugwino nkwereke ahantu tujyana. Ko arakurikira. Aha ni ubwa mbere ahageze. Yeah. Sasa kuzakora ku ruhande. Çekiyor musun? Muri make iyi ngiyi ni Antakiya yacu do. Hak ediyordum Antakya. Ahanga iyo umuntu ahagaze aha ngaha hirengeye niho aba areba. Sha narebaga kuri interineti gusa man. Biz en Ku nkoranyambaga. Ni heza cyane. Yeah. Yarebaga ku nkoranyambaga gusa. Ama ikili Gusa atahazi. çiçeğiymiş öyle mi? Evet. Apollon Na ya flash yanjye uraza ko wayibona. tapınakları. Yeah. Nitugere muhira. Ne? Uraza kubona na ya flash yanjye. Gelim de gezersin zaten. Uyu munsi ni mariage yacu. Seni gezdiririm. Urumva? Tamam. Cyane. Amezi 6 nkagutera indobo. Tugatandukana. Pardon. Yanga nitabaga telefone bana. Efendim abi. Ndakuba muvandimwe sinani. Geldim geldim. Nahageze ubu nageze muri Antalya. Muri Antakiya. Durumda her şey yolunda mı? Wowe ubwire mama ko nta kibazo gihari nahageze. Hazırlanıyor. Yeah. Ntugire ikibazo. İyi. Güzel. Sevindim. Yok ben direkt düğün mekanına gelirim. Nta mpamvu yo guhangayika nahageze. Ama orada görüşürüz. Hadi rastgele. Umwanya muto naba nahageze. Mariage igiye gutangira. Yeah. Uratekereza iki? Şimdi seninle bir mazimiz var. Ubwo tuzababeshya ngo Üniversiteden. njye nawe twameganye twiganyanaga muri universite cyane ngo twiganaga muri universite. Geldin orada karşı Haciye amezi agera kuri 2. evlendi. Nibwo naje mu murwa tugahurirayo tugahita dukundana kuko twigeze kumenyana kera tukigana. Hazır mısın benimle evlen? Witeguye kuba umbera umugore? Evlilik teklifi. Cyane umugore w'agateganyo ariko. Umugore w'igihe gito cyane. Batangiye gusekamo, batangiye kumenyerana, bimeze bite kugira urebe. Önce nerede yaşayacağız? Bizim evde. Yani bu bizim aile geleneğimizdir. None sasa nitumara kwimarira tuzabaye tuzaba iwacu nyine, twebwe umuryango iwacu niwo muco w'iwacu. Büyük bir evimiz var. Bütün aile hep Urabona dufite inzu nini cyane. birlikte yaşıyoruz. Urabona umugore umuvandimwe wanjye Abim de eşiyle yashatse umugore, bizimle birlikte. Umugore nyine nawe aba mu rugo, niko famiye yacu imeze. Dedemle aynı çatı altında olacağım Ubwo muri make ngiye kuzaba mu nzu imwe yani. na mabukwe cyane, ngiye kuzaba mu nzu na nyoko bukwe sha. Yeah. Hadi gel bir yemek ye. Reka twendereye tujye gushaka akantu tubanza kurya mbere yuko tujya imuhira. Bajye gushaka ahantu bibeta, babanze bashaka ko kurya, babashe ukuntu bakwiyaranza ijoro ryose bagenda nta kiri mu nda. Bimeze bite? Kurikira unarebe. Gözlerinin içi gülüyor. Hasi ko mbona wishimye cyane mu maso, ndabona amaso yahindutse cyane. Değişmez mi memleket? Cyane nahindutse iyo ndi kugaruka imuhira. Buralar benim. Mba nishimye aha ngaha ni ku itaka, Hava ku ivuko wanjye. kadır buraları. Yageze muri karitsiye z'iwabo. Yeah. Yageze muri karitsiye z'iwabo ni firiti kobwa ku ruhande ko ni ubwa mbere ngo kabonaga kuri interineti. Kolay gelsin. Yewe mukomere cyane kazi keza. Yeah. Ni karitsiye mukako ntabwo yari ahazi, ni ubwa mbere ageze muri Antakiya. Soldan. Kata hakuno ibumoso, akata ibumoso. Çok güzelmiş. Ahantu ni heza cyane, nahakunze muri Antalya cyane, nahakunze cyane. Yeah. Aza hakuno kwiseriva do. Teşekkürler. Afiyet olsun Ferit Bey. Murakoze cyane. Baje mu gakantine ahantu haba utwamake. Güzel görünüyor. Ne Mbega ibiryo biryoshye we. Güzeldir Antakya'mızın. Cyane biraryoshye, ibi nibyo biryo sasa byo muri Antalya. Biber yoğurtlama. Baba ganoush. Biberli. Katı Biriya nibyo biryoha, agakurikiraho biriya byose, aragenda amubwira uburyo biryohamo. Bahter salatamız. Kariya ni ka salade. Böreğimiz. Iyi ni imirire y'iwacu bana. Lebi ekmek. Aragenda amusobanurira kiriya ni igituzi, Ekmek. hano umugati. Yeah. Kuruga muri ibi n'ibi. çiğ köfte. Mbere kuri aka Grup deriz. cyane byombi ni agatangaza. Oruktan da alayım. Abanze nkore kuri aka bantu ngapfeka inyo numve. Söyleyeyim çatalla yenmez bilgin olsun. Onu böyle alacaksın. Banze nkwereke to ni gutya badufekenya kobwa ku ruhande. Kını bir- Imirire yitandukanye niyo mu murwa y'iwabo nkore ukuntu biryoshye man, yewe data we, ayaya. Bir de daha güzelmiş. Mbega ibintu biryoshye kwera biryo ukumva mu bwonko buri gusara. Ben 6 ay sonra İstanbul'a Uziko amezi 6 ngiye kumaramo uyu murwa w'iwanyu, 100 kilo dönerim. ndaza kuza kuba nagize ibiro bigera ku 100 kubera ukuntu ibiryo byangaha biba biryoshye, ndaza kuza kuba nagize ibiro bigera ku 100. Ya, nta kintu ku ruhande ibaza nawe rero birahe rero amaso kuri ekara yawe. Sasa ntibwatinze, barakwereka sasa bariya kuntu babyutse kare kare mu gitondo, ugira ingore na nyina y'ingore nari ingore, bari kwitegura mariage. Dore sasa Senani n'umugore we, dore umugore we ukunda ntuza atiza, akunda atiza cyane, bakore tiza. Hoş bulduk hayırlısı. Hayırlı olsun. Sitasiyo kwiriye. Kirim hoş geldin. Ya. Hoş geldiniz Aysun Hanım. Murakaza neza Aysun. Hadi Servet Bey. Mwabi ikaze. Sizi çok merak ediyordum, kısmet bugüneymiş. Bino ni agatangaza, ni ukuri ibintu ni umunsi ni agatangaza. Nyuma ya mariage turaza gusangira ku ifunguro rimwe. Nerede? Baraza kuba babaye famille. Uyu munsi bari gutegura mariage. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Murakoze cyane. Abashyitsi bari kuza, ni abakire bagenzi babo bari kuza sha. Hey! Bunlar milletvekili değil mi? Cyangwa batandukanye? Ceceka, funga umunwa. Batandukana ibiki? Uyu mugore narashatse cyangwa narashatswe? Nimira narashatse cyangwa narashatswe? Imeze aragwira. Sasa hakuno kumbe si agakobwa kambaye ubusa. Ya niye bağırıyorsun? Kuki usakuje? Bütün oteli başımıza top. Menya kanga ari muri hoteli, uraza kubisakariza abantu. Kapıyı çalmadan giriyorsun None kuki winjira udakomanza? Uzi ko umboneye bunuza yanjye, ubonye buyoyo yanjye? İçeri. Ntabwo ubonye buyoyo. Çaldım çaldım. Oya, ntabwo mbonye buyoyo yawe. Aldım, duymadım. Komanga ute? Nakomanze, ntabwo wanyumvishe. Çünkü Ntabwo numvishe ukomanza. duştaydım. Nanjye ndi mu bwogero. Ben kahve falan içmeye Rero numvishe utanyumvishe, ndakingura. gitmişsindir sandım. Nagira ngo uze tunywe ka cyayi. Ntabwo mbonye buyoyo yawe rero. Sen Nazanye iki? bağırıyorsun. Nazanye imyenda ya mariage muri iyo ntuzi. Kızgınım. Gel. N'ibyo kurya, ntabwo nshonje. Hani Iyo diyor ni ikanzu ya mariage, uraza guhita uyambara. diyeceksin diye düşünerek gelinlik aldım kendime. Ambara ikanzu ya mariage tugende. Neden aldım işte. Nta bintu byinshi, baradutegereje. Değişik olduğun için. Sikigare we. Ben değişik bir cinsim. Aynen. Ntongere kunyitwara nk'aho tuziranye, uza winjira mu nzu nk'uko uyiboneye. Ujye ubanza ukomange. Comoka rero nayiyambarira ikanzu. Gergin misin sen? Ambara vuba rero. İyiyim. Comoka nambare. Meze neza. 20 dakika. Uhaye iminota 20. Lan geç. Wowe warangije kwambara ikanzu kuko turi gukererwa, sibyo? Birimbira, wowe warangije kwambara ikanzu, ngasohoka rero, sohoka utabona buyoyo yanjye. Ntago wanyoye. Yapmayacak mısın? Ntago wumva? Sohoka. Ben de mi giyineyim? Ndavuze sohoka. Kapıdayım. Burya kira. 20 dakikaya. Iminota 20 ndaba ndi ku muryango. Ambara ikanzu vuba. Arayınca gelirsin. Ndengejeho 5, iminota 25 ubwo ngubwo. Tüm makyajın ne olacak unuttum ben. Nutina ndaza kuza ushireho na make up, nuza ku musatsi usokoze fresh na make up byose. Hiç ben Ndabikora, ntugire ikibazo. Ndaba nabaye umugeni mwiza cyane n'umusatsi nkumutse. Ntuninde rero iminota 25. Kigarebe cyari kibonye umuyo yanjye ntibwatize hano ku ruhande, ibintu bigiye kuba agatugu. Uriya ari gutegura undi mugeni, n'uri hakuno nawe ari kwitegura kuba yajya gushyingiranwa na Firiti. Ah, tamam. Ruj. Oya. Tamam. Lipstick zo ku munwa ndaza kuba nazisheho, ntugire ikibazo. Iza- Za lipstick cyangwa rouge à bouche. Sağ olun. Nanjye rouge à bouche cyane nuza lipstick. La. Ni ukuri ni agatangaza. Ha. Ferit döndü mü? Evet. Firiti ari kugaruka cyane, ari kuza. Ayiwe datawe, ni agatangaza. Oh, bigeze biti? Neyi? Hari ikintu nibagiwe, ni uko kidasanzwe. Ha. Hari ikintu nibagiwe kidasanzwe. Hem nerede? Şimdi Aha nyine ngiye gusinya ku nkweto za mariage. En çabuk Umukobwa yishimye jasi, gira vuba, urumva umugabo agiye kuza. Gibi. Kera agiye kuza kujyana. Güzel güzel yaz, hemen silinsin. Hı, biraz silik yazarım o zaman. Ahangaha niho bitari bize kuba byagaragara cyane. Tamam. Başka kim vardı bizim? Meltem var. Şey... Yiğit vardı. Yaman'ı da yazsana. Niwe nakwandikaho Amani. Evlenmez o. Amani se ntabwo Amani namwandikaho. Ay Betüş, çok mutluyum. Ariko nishimye we, ni ukuri mariage yanjye we, ubukwe bwanjye n'ingabo nkunda. Darısı başına inşallah. Ni ukuri ni byiza kuba mfite mukuru wanjye nkawe. Sinan, şu Ferit hala gel. Se cyangwa ibaze Firiti natazi sina, ibaze Firiti natazi ibi kureba iki ariko. Bilemiyorsun ya bu heyecan ne? He waturushe. Amcanla yengen geliyor. Dore oncle yaje, oncle wawe yaje n'umukazana. Sinan, Uraho Sina? erken mi Niko sha, niko mwishyuka wa. Misafirler geldi. Oncle, abashyitsi baje. Damat da geldiği zaman Umugeni aracyari mu cyumba, ntabwo kwitegura. Hayırlı. Congratulations. Yeah. Murakaza, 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 bombi ni abakire cyane. Oo maşallah. Yo mana nyagasani, ni agatangaza. Mbega ukuntu wambaye neza, ibyo bagore murabizi hakuno zo ni agatangaza hakuno. Yo mbega umukobwa mwiza. Miyim ben? Ya, urakoze cyane. Hadi bak. Kazana. Gelsin. Tugende mukundwa. Abi. Hayırlı olsun. Muvandimwe. Sasa uri hakuno ni mukuru wiwe. Sağ olasın. Byose biragenda neza, man. Günleri de gördünüz sonunda. Yeah, bino ni agatangaza. Bu çocuk. Hasi umwana ari he? Hande hazır davetliler onu. Ubona bahamagaye abashyitsi baramutegereje, ibaze nataza. Mama, namuhamagaye inshuro nyinshi, yambwiye ngo ari kuza. Ara dedi. Ndakwinginze ongera umuhamagare, umwana wanjye ataza kudusebya. Ongera umuhamagare, umwana wanjye ataza kuba yadusebya. Hayırlı olsun. Congratulations, félicitations rwose, bino ni agatangaza. Hakuno dore intare y'ingore, intare y'ingore, ariko she yaraseka ukagira umukire umusikira araseka ukagira ngo yabuze umwuka, ukagira ngo ni ihene iri guhebeba. Sasa ni bwatsi ku ruhande. Ha, sasa ushaka kunategereje umugeni we, umugeni w'agahato, ategereje umugeni we w'agahato. Dore umukobwa, dore ngo umukobwa arasohokamo. Umukobwa ni mwiza, ntuko ari ubukene. Umukobwa ni mwiza, mwa bantu mwe, umukobwa ni mwiza, cyararebye kirahengama. Umukobwa w'agateganyo, umukobwa dizi kangira agasatsi ni keza, karambara kakaberwa yo, cyarahengamye dizi mama shenge. Firimira cyangwa kirahengamira uruhande rumwe, wakibaza uko cyitwa cyakwiyibagirwa. Cyarebye ubwiza bw'umukobwa, ni cya firiti. Kül kedisi. Mbega ubwiza burenze, wajya ni Cinderella kweli. Yewe yewe, umukobwa ni mwiza, ni mwiza mwa bantu mwe. Yakışmış mı? Ni muziranenge, kuko nabuze ubwenge, wabuze ubwenge maze. Çok yakışmış. Uratangaje wa mukobwa we, ubwiza bwawe burarenze. Ya, umukobwa ni mwiza, aseka nk'abagwa, aseka nk'umukobwa pani. Igikobwa gize ukagira ngo gifitanye isano na Iberi. Iberi ni ufite umutwe munini, rero igikobwa kiza ukagira ngo gifite umutwe ngo filime iri hakuno. Dore ngarakuramo impeta, nguteremo impeta. Urumva buriya impeta ifite ikintu ishushanya. Saçın da harika olmuş. Teşekkür ederim. Urakoze cyane, teşekkür ederim. Ye, ibintu byaba by'ibikanzu ubunyambitse, nanjye nkwambika impeta y'agahato. Teşekkür ederim. Urakoze cyane, impeta y'agahato, umugore w'agateganyo. Gelin hanım. Uriteguye madamu? Uriteguye mugabo wa umugabo w'agahato, umugabo w'agateganyo? Gidelim. Kaducomoke madamu, condition nta n'umwe wemerewe gukora ku wundi. Ya. Bari hakuno, Ayisha ari hakuno kugira ngo atabare inshuti yiwe ayisohore muri gereza. Ya. Ibaza nawe rero, kurikira unarebe birahera. Sasa bari hakuno bategereje umugeni, bahebye hanze kuko umwana wanjye kataza, abashyitsi baje, ariko ibintu ni agatangazo. Öncelikle Yewe, siz dostum turabishimiye cyane kuba mwese muri hakuno. Narayingore atangira gutanga ijambo. Hoş geldiniz. Baha ikaze. Sancakzade ailesi olarak biz de Muba mwitabiriye ubutumire bw'imiryango bacunguza. Damat gelene kadar Mwanya muto. davullar. Umugeni wacu agiye kuba yasohokamo, umugeni agiye gusohokamo umwanya muto. Umugeni wacu mu masogo n'amacyo cyane, umugeni wacu araza kuba yasohokamo. Mbere y'uko umugeni azanga, barabanza agakubita iningiri n'ingoma za kiradiha. Dore sinane ah mama, ibi ngiye ko mutabinkoreye. Filime iri hakuno niko mama, ngiye ko ibi mutabinkorera, ngiye ko mutabinkoreye. Hawe data we, umwana wanjye kaze kurongora, ni ukuri arongore. Ngiye uko bavugije amadebe, bakaba bavugije amadebe, byapfuye kwata bukwasi n'ibiri byo biraza kuba bihari. Aman sen Buriya akazungu shani wa muntu uvumba amakwe, buriya na mu makorari ntariyo. anladım. Ni ukuri ni agatangaza, umugeni agiye kuba yasohoka, ni ukuri ni agatangaza. Güzel oldu. Umwana wanjye uragaragara neza, agiye kurongorwa mwa bantu mwe. Gördüm ya. Darısı. Mu kigande bavuga gushwebwa. İnşallah Zümrüt teyzeciğim. Hadi kızlar hadi. Gelinliği giydirelim. Hadi siz böyle kaldırın onu. Ko mama, nawe uri gukabya, uri gukabya, abantu bose barantegereje ahangaha bose ko ibiryo byatinze. Ahangaha nabo bari gutekereza ngo ibiryo byatinze. Kwata bukwasi ingoma, kwata bukwasi endereya, nyuma y'ingoma hari imirire, abanza ibiryo ngo ibindi bikaza nyuma. Ngo ni kazungu cyangwa ruberi riberi we, ngo ikibanza ni imirire, ibyo by'ingoma ntabwo abazumva. Kwata kwata bukwasi bwatinze, umugeni agiye gusohoka, umugeni agiye gusohoka. Dore ngo umugeni agiye kwisohokera. Kandi umugabo ntabwo arahagera, umugabo ntabwo arahagera. Inyuma y'umukobwa hari uhari, inyuma y'umukobwa ya handi hari uhari, handi inyuma ya handi hari uhari. Bimeze bitse, inyuma yiwe hari uhari umukunda cyane no gupfa, umukunda cyane witeguye kuba yahemuka kiriya kintu cyose. Amaso yatwiyarize ni Amani, yiteguye kuba yakora kiriya kintu cyose kubw'uyu mukobwa. Amarira ni menshi kuri we. Bimeze bite? Kurikina arebe. Dore ngo umugeni aravayo, dore ngo umugeni aravamo, aravayo yivirayo. Umugeni araherekejwe, arashagawe. Yeah, bimeze bite mwana? Bakanye kugutanga ubu ni kubyara umukobwa uba ubyariye abandi, no kanye kugutanga n'ubundi nakubyariye kuzagutanga. Firimira nabyariye abandi nyine, narereye abandi, kajya kugutanga mwana ba igendere. Ngo umukobwa azasiga se na nyina, urumva abasige iteka, kandi bazasiga se na nyina, niko buriya byanditse. Sasa yewe Firiti yaje we, na Firiti yahageze. Dore Firiti kwata mu kwasi, dore Firiti imodoka ajemo, dore imodoka ajemo ikigendesho mister. Dore imodoka hakuno, bagiye kwakira umwana. Dore hakuno n'umugeni hakurya azanywe na se. Mwana bakanye ngutangana igihe wakwibyariye. Ha, umwana wanjye nawe yaje di. Dore ngo sasa Firiti, dore ngo Firiti arivira mu modoka. Sasa Firiti dore ngo arava mu modoka yitonze, baba barishimye. Oğlum. Mwana wanjye urakaza neza kandi neza oldu. Hoş bulduk anne. Utwo anem, urakoze cyane mama, urakoze cyane mama. Ya ari hakuno umukobwa bafitanye ibibazo, yamubonye amuca inyuma byose arabyibuka. Ndeba mu maso byose byabaye byose uyu munsi arabyibuka. Umusore uri hakuno byose arareba uyu mukobwa akabimubonamo kuba mu ikosa ararizi yakoze, yaciye inyuma Firiti. Bimeze bite? Kurikina rebe, ababyeyi barishimye, ntibazi icyo gihishe inyuma. Hey! Firiti araseka gusa, arasekera ku mutsi, arasekera ku mutsi. Babyita gusekera ku mutsi, babyita guhekenyera ku ryinyo, babyita koga ukirenzaho umwanda. Hey! Cyangwa gusekera ku ryinyo, koga ukirenzaho umwanda. Dore ngo sasa umugeni bazanye yamubenze kare, we yizaniye undi mugeni. Dore ko bita agakoryo, dore ko bita agakoryo, azanye undi mugeni. Mwana wa musubijeyo, abashatse ari babiri se nimira. Dore ngo bamara aratungurwa, umwana yizaniye undi mugeni, umwana yizaniye undi mugeni. Ah, karabaye! Dore ngo baragwa mu kantu. Ibi ni ibiki we? Ibi ni ibiki we? Dore ngo umukobwa araseba, umugabo yari ategereje aje azanye undi mugore, aje azanye undi mugore. Karabaye, sinzi ha kwata bukwasi kwata bupisi. Hey! Umugore yaguye mu kantu, arahindukira areba undi mukobwa wari uhari. Umukobwa we icyo azira nakizi, we icyo azira nakizi, we azanye undi mugore. Numva zintare y'ingore, sinzi mwa bantu ibigiye kubera ahangaha ni ishyano, ibigiye kubera ahangaha ni agatogo. Bimeze bike? Kurikira urebe, ibaza nawe rero, amaso kuri kaya yawe. Hey! Mbabwira ngo nuko kagenda, n'abakunda cyane, mbasaba kudacika izikurikira. Ndacyari wese, mbakunda cyane, murabizi. Wakunze filime zacu, duhamagare kuri 0780978469. Iyo nomero ikoreshwa kuri WhatsApp. Iyo uri hanze uduhamagara kuri iyo nomero ugahabwa filime mu buryo bworoshye cyane. 0780978469. Ciao ciao, mbakunda cyane, murabizi, yadusubira.